Reka nongere mbasuze mbereze ikaze mwebwe mwese mwahisemo gukurikira gahunda za Sports Reporter Media. Tukaba tubagezaho amakuru n'ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye, ndetse tukavugira amakuru agezweho by'umwihariko muri ekipe ya APR Football Club, ndetse n'ibindi biba bigiye bitandukanye. Muranyemerera muri iki kiganiro cyangwa se muri aya makuru nge namwe tuje kuba turebera hamwe, turebere hamwe ku kibazo cy'abatoza muri ekipe ya APR Football Club. Gusa nubwo ndi kubivuga gutya cyangwa se nkabahereza is updates zigezweho mu gushakisha umutoza kwa ekipe ya APR Football Club, amakuru ahari nuko ekipe ya APR Football Club igomba gutangira imyitozo ku munsi wo kuwa gatanu. Gusa na amakuru agezweho nza kuba nkubwira, ndetse n'ibiri kuvugwa hano yaba mu bitangazamakuru bitandukanye, ndetse ni anamatoza twebwe turi kwikora kugira ngo tubagezeho ayo makuru ari kuvugwa ku mutoza cyangwa se ku batoza bari kuvugwa muri ekipe ya APR Football Club. Tuze no kubabwira dosiye ya Miro Dragovic wavuzwe ko amaze kumvikana ekipe ya APR Football Club, se byacecetse kubera iki. Mfite kandi n'urutonde rw'abakinnyi ekipe ya APR Football Club yamaze kuba isezerera, hari n'abandi yagiye itiza. Ibyo byose nibyo ngiye namwe tuje kuba tuganiraho, ndetse tukababwira byinshi bitandukanye mu mikino kano kanya. Cyusabwa wowe no kuba uri kumwe nanjye, ndetse tukarabana ku buryo burambuye. Cyusabwa kandi no gukora subscribe cyangwa se subone bitewe naho herede, kugira ngo tujye ubona amakuru yacu bitakugoye. Kugira ngo amakuru yacu kugera bitakugoye, ukanda kukazogera ubundi ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza kabisa. Kugubwo ari na komba yereza ikaze mu bice bitandukanye muherereye mu mukamwanisa mu gukurikira Sports Reporter Media. Nababwira nti abari mu Rwanda mukamutwumvira mu majyaruguru, mu majyepfo, mu rasazuba, ndetse n'uburengera bwaryo, yewe na mutwumvira mu mujyi wa Kigali. Mwese tubaha ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter bya buri munsi. Abari kutwumvira hanze y'u Rwanda, ubwo navuga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nkavuga Zambia, nkavuga Mozambique, Kenya, nkavuga Burundi, nkavuga Tanzania, nkavuga Belgique na handi hose atandukanye. Mwese nago twatezuka kubabwira duti mukomeza mugubwe neza, ndetse gahunda za Sports Reporter no kubagezaho amakuru menshi agezweho kandi meza, ndetse by'umwihariko namaze kubona ko mwebwe mwanyeretse urukundo muvuga muti reka turebe ibintu bya Janvier mukaba byanamaze kubona no kubwira umuntu mugiye kubana n'ingiye we Janvier mukama kabisa. Urasabwa kuba uri kumwe nanjye ubundi tukajya tukava imuzini muzingo kubwira ibijyanye n'aba abakinnyi muri ekipe ya APR Football Club. Niho duhereka tuze guhera kuri dosiye y'abakinnyi baje kuba birukanwa kuri uyu munsi kuhagana saa 10 birumvikana tariki ya 11 ni ku munsi w'urwimunsi wo kwa kabiri. Hagana mu masaha ya masaa 10 nibwo hateranye inabaruko koma kabari inaba yabereye ku Kimihurura. Kabari inaba rero amakuru ahari avuga ko ari inama yaje gufatirwamo imyanzuro myinshi itandukanye, ndetse akaba ari n'imyanzuro ikomeye cyane muri yafashwe muri ekipe ya APR Football Club. Bivugwa ko hamaze gusezererwa abakinnyi, yewe n'urutonde naje ndogereze. Ubwo ni ukuvuga ngo abakinnyi basohotse muri ekipe ya APR Football Club n'abakinnyi bagera kuri kandebe ni Imanishimwe Djabel umwe, Itangishaka Blaise babiri, Rwahuye Me Placide batatu, Ishimwe Fisto bane, Ndikumana Fabio batanu, Nsanzi Bracket batandatu, Ndayishimiye Dedone barindwi, Widwaye Bubakar umunani, Nsengi Yumva Irshad bakunze kwita Pogba cyenda, ndetse akazana Babada Mugisha Boneri wa 10 Kasemiro. Gusa gato kuri Mugisha Boneri, abantu babyumve neza kuba yashyizwe ku rutonde rw'abakinnyi basohoka muri ekipe ya APR Football Club suko nawe yirukanwe cyangwa se suko ari umusore mubi. Ahubwo uyu musore afite ama offre yaba guturuka mu gihugu cya Tunisia ndetse n'igihugu cya Libya. Uyu musore Mugisha Boneri Casemiro afite offre zimujyanayo. Nibyo kandi abo nibo bamaze kuba birukanwa uretse Mugisha Boneri wasohowe kubera we birumvikana baba ari ama ekipe yamuhaye ama offre ya Libya, ekipe nka Stade Tunisie, amaikipe nga CS Faxe zari za mwegere, ndetse hari n'izindi ekipe naramenye amazina zo muri Libya nazo bivuga ko zahaye offre uwitwa Mugisha Boneri Casemiro memu na Djabel Imanishimwe. Nuko bimeze afite ama offre mu gihe mu hanze y'u Rwanda, rero kuvuga ngo birukanwe yego bashyize ku rutonde rw'abasohowe
ariko nago abira abasezere kuko urebye nka Jabera aragifite amasezerano y'imyaka ibiri uvuga ko rero arama ikipe hanze y'urwanda yifuza n'umuse ndetse na Jabera akaba yifuza kujya kugerageza ayo mahirwe hanze y'urwanda muri abo basohoye kandi harimo abandi bakinnyi babiri batijwe ni Mugisha cyangwa se ni Mugunga Ive wamaze kuba atizwa gusa amakuru tugera avuga ko uyu Mugunga Ive aza gutizwa muri ino ekipe ya Mukura Victory Sport memo na mugenzi we Ishimwe Anset bamaze kuba batizwa ndetse amakuru ahari aravuga ko aba bagabo bombe bamaze kuba batizwa muri ekipe ya Marine ya Mukura Victory Sport mu mbabarire ndetse akaba ari ibintu byinshi bikomeje kugenda abivugwa kabisa agakanya rero tumuranyemerera duhita tuva kubijyanye na bakiriye baso muri ekipe APR ahubwo tujye kuri idosiye y'abatoza bari kuvugwa muri ekipe ya APR Football Club Nibyo bwa ekipe ya APR Football Club hakomeje kugenda havugwa amakuru y'abatoza benshi cyane bashobora kuba bari kuvugwa muri no ekipe ya APR Football Club barimo Miodrag Radrovic wagombaga kuzana na Muze Petrovic nyuma yuko akoze impanuka idiri ya uyu mutoza Radrovic gasani cecetse ibyo byose byabaye nk'ibituje ndetse amakuru menshi agenda soka avuga ko hagombaga kuza Petrovic ariwe wari kuzana uyu muvandimwe ariwe Miodrag Radrovic rero amakuru angiraho ndetse n'amakuru nkurura ambwira ko uyu Miodrag Radrovic bisa n'ibyakonje ndetse ashobora no kutaza muri ekipe ya APR Football Club nubwo bigishoboka ko yaza muri ekipe ya APR Football Club abantu muri kunyumva munyumve neza ibi ngibi ndi kukubwiye ni ikibazo kiri ku ikibazo kiri kuvuga mu batoza ba ekipe ya APR Football Club ni nyuma byagiye bivugwa nabyo nje kugaruka ku batoza benshi bagiye bavuga muri ekipe ya APR Football Club murage bira tubagarukeho havuzwe iyo nguye Miodrag Radrovic bose baravugwa ko yizaniye staff ye ndetse akashobora kuzazana na Muze Petrovic akaza ari nk'umukonsulta cyangwa se umujyanama wa Miodrag Radrovic ariko amakuru hari none ndetse ngira ngo na bamwe mubarebye ikiganiro cyanjye cyatambutse nabagejejeho nababwiye ko mbashonesheje cyangwa se mbarobesheje kuri diri y'umutoza Fora Ibenge ikwanga ibya Fora Ibenge ukuntu bihagaze kugeza kuri no munota Fora Ibenge nibyo aracyafite kontra y'imyaka ibiri muri ekipe ya Al Hilal Omdurman mu gihugu cya Sudan sasa wareba ibyo APR FC yagombaga kuzatanga kuri Miodrag Radrovic ndetse na staff ye ugasanga bikubye birenze icuro nyinshi ibyo wahereza Fora Ibenge byavuga ko Fora Ibenge ashobora kuboneka ku giciro cya miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda nubwo hari benshi nagiye numva bavuga miliyoni 73 gusa amakuru ari nuko Fora Ibenge ashobora kuboneka kuri miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda hanyuma kuri abonga ba Miodrag Radrovic ugasanga ni miliyoni ziri kurenga 70 hafi bizijya muri 80 babatangaho ngana ku musozo ku bintu bijyanye n'ibigi by'abatoza andiyo makuru asohotse avuga ko APR FC nayo yava iri mu biganiro na Serdini Nabi uheruka gutandukana na ekipe Yanga Africans ayigejeje kuri finale Confederations Cup yunga kabaro umwarabo rero na Serdine Nabi amakuru avuga ko nawe ari mu biganiro na ekipe ya APR Football Club mu kwa muri kwa kundi ko kugerageza kureba ese koko umutoza wa fittinga muri APR Football Club ninde ese byasaba iki reka mbashimire mwebwe twabanye muri aya makuru amwe dukomeje kugenda tubana ndizera ko amakuru yacu muza kugenda muyaryoherwa gusa nkubwira nti ubu turakora subscribe ukora subscribe kugira ngo tujye twibanira mu makuru yacu ya buri munsi ndetse ujye unabona amakuru meza n'ibiganiro tukugezaho umunsi ku munsi reka mbwire nikomeze ugubwe neza wadukurikiye ndetse ugahitamo no gutanga igitekerezo niba nta kintu bigutwaye rwose wa sharinga kigaro n'andi bakabona abandi bakabona amakuru agezweho ndetse nakubwira nti komeza ubirebe komeza uduheruze igitekerezo cyawe ndetse unatwereka urukundo byose nibyo tugushimira mukomeze mugubwe neza ndetse nize ko tuzagura amayandi makuru yacu ataha